Abanyamakuru bari baje bari gufotora, abandi bafata amashusho, bamwe begera abaturage bari kubaganiriza. Abaturage bari bahuriye ari benshi, bari mu rujijo, bamwe bari kurira, abandi bari mu gahinda. Hari bamwe bitonganyaga bavuma umuntu batazi. Abagore bavugiraga hejuru bavuga ko hari abagore bagenzi babo bateye nk'inyamaswa, bamwe bagakabya bagereranya umugore batari bakamenye n'inzoka kuko ari ibyari gatabana. Bari bahururiye hirya gato y'isantere isanzwe ahari hubatse ibiro by'umurenge kandi bakomezaga kuza. Kuri icyo cyumweru umukecuru umwe uri hagati, abantu bose niwe bifuzaga kwirebera. Babyiganaga cyane ngo bamwegere cyangwa ngo barebe neza niba icyabahuruje ari ukuri aho kuba ari ibihuha gusa. Abashinzwe umutekano nabo barahageze barumirwa, guhita bagira icyo bakora byarabagoye. Umuyobozi w'umurenge witwaga Josuwe nawe ubwe muri ayo masaha ya mbere ya saa sita yarahageze. Uwo mukecuru yari afashe akana gateruye, mu bigaragara kari kagishyirwaho ako kanya kuko ntikari kagatangiye kurira. Kari mu myenda myiza y'umweru, uwagasize yagafubitse neza ku buryo n'imvura yari kugwa itari kukagera ku mubiri vuba. Umunyamakuru umwe na kamera ye yegereye umukecuru n'ibikabyo byinshi cyane ati, mukecuru, ngo umwana wamusanze ameze neza nk'aho aryamye mu buriri bwe, ese wahageze uvuye he? Umwana wamubonye ute? Sobanura neza. Bamutunze mikoro nyinshi cyane, abaturage nabo bagabanya urusaku ngo bumve ko yahageze akabona umwana. Yabasubizanyije agahinda ati, njye nabyukiye mu rusengero ariko nari mbizi ko mu gitondo cy'ejo hano ku murenge haraza abashyitsi bakomeye. Nubwo bwose amasuku nyakora buri munsi, numvaga nshaka kuhazenguruka ngo ndebe ko nta kuntu wenda abana baba bahanduje ngo nzane akeyo nyuzeho. Umunyamakuru ati, bivuze ko uri umukozi w'umurenge? Umukecuru ati, mubyite uko mushaka, njye nkora amasuku hano ku murenge, haba gukoropa, gukubura n'ibindi byose byatuma hasa neza. Wimbaza byinshi gusha ku ngingo, dushakishe nyina w'umwana hakiri kare kuko byanga bikunda ntaragera kure. Umunyamakuru ati, noneho ukomeza utubwire, sinongera kuguca mu ijambo. Abantu bari bayagaye bati, umunyamakuru nareke kumubaza biterekeranye, amubaza iby'uwo mwana. Icyakora we yarazi neza ibyarimo kuko mu nkuru ye yashakaga gutangaza ko umwana atoragwa n'umukecuru ukora amasuku ku biro by'umurenge. Yakomeje kuvugana agahinda kavanze n'uburakari n'umujinya ati, nageze hano nzenguruka ahantu hose ngo ndebe ko nta naho bariri ibisheke. Namwe murabizi gukora amasuku ku munsi nyirizina bigaragara nabi, nashakaga ko kuwa mbere hagera hasa neza. Urabona kuri ziriya ndabo ziri iruhande rw'ubwiherero niho nabonye umwana. Ibiro by'umurenge byari byegereye umuhanda, ubwiherero buri hepfo gato ku buryo umuntu uri mu muhanda atari kububona. Yakomeje agira ati, nahegereye nsanga akana gafurebye neza mu bitambaro gasinziriye. Nkikabona kuko kari kiryamiye gasinziriye, nabanje gukomanga ku bwiherero ngo numve ko haba harimo umuntu, ariko nta wari urimo. N'ubundi ntawe yari kuba akuye urufunguzo, kandi nta mubyeyi wajya mu bwiherero ngo abanze kuryamisha umwana hanze. Nabanje kwikanga mvuga ntahari wenda si umwana, wenda n'ubwenge bw'abakecuru cyangwa nkaba natewe n'imyuka ntazi, bituma mpamagara abantu bacaga mu muhanda ngo baze bandebere ko ntari kureba nabi. Baje, umwana babona ari we, bambwira ko ibyo ndi kureba ari ukuri. Namuteruye kuko yarasinziriye mushyira mu bituza, abandi nabo batangira kuzenguruka bareba hano hafi y'umurenge ko nta mubyeyi waba uhari. Umunyamakuru ati, bashakishije hirya no hino birangira bite? Hari uwo babonye? Umukecuru ati, abo bagabo bagarutse bavuga ko nawe babonye hafi aho mu kibanza cy'umurenge. Batangiye kubona umugore wese unyuze mu muhanda bakamuhamagara bakamubaza niba yabaza umuntu usize umwana. Abo bagore nabo byabayobeye, ariko uko biri kose aka kana nubwo kari kakivuka. Umunyamakuru yumvise hari ibyo ari gusimbuka ati, mbwira, nta bwoba wagize? Wamwegereye ute kandi se wamenye ute ko atamaze igihe kinini avutse? Umukecuru arakaye cyane ati, wa munyamakuru ubaza ubusa. Ese wowe ntiwareba umwana uvutse ako kanya ngo umumenye? Ikindi sinakubwiye ko nabanje kugira ubwoba ngahamagara abantu ngo bandebere? Nta kundi yari kugira, arihanganye akomeza gusobanura ati, natunguwe no kubona igitenge kiguruka, negera nitonde nsanga haryamye akana k'agakobwa kari mu bitambaro byiza by'umweru, ibi ngibi mureba. Umutima wanjye wateye vuba kubera ko nari mubonye ntabyiteze. Yahumekaga buhoro atuje bituma ngira impuhwe. Nta marira y'uruhinja, nta rusaku, nta gutaka, yaracecetse nka gutya gikomeje guceceka. Kubera ko hagaragaraga mu maso honyine, namukuyeho ibitambaro ngo ndebe neza, mpita mbibona ko atamaze n'amasaha 5 avutse. Uruhu rwe rutoshye ku buryo byumvikana ko yavutse uyu munsi. Intoki ntizirarambuka neza, amatwi ye ntararambuka neza nayo. Urabona ukuntu aka kana kananiwe, nuko nyine kakiva mu nda. Nawe ureba uko kameze. Umunyamakuru ati, harya ngo nta no kurira? Umukecuru arakaye cyane atari kurakomeza kumbaza ibibazo bisubiramo kubera iki. Ubundi umwana yavutse ararira, rero uyu niba yarize bakimubyara ubwo byari byarangiye. Nakubwiye ko nasanze atuje, yari arimo guhomeka gahoro, ari mu bitambaro, nigeze arira. Impamvu nkomeje kwemeza ko umuntu wamusize atari kure nuko yaba hamaze isaha imwe yari kuba yamaze gukonja. Iyo biba byarenze amasaha 2 ari hano, yari kuba yatangiye guhindura ibara. Umunyamakuru yakomeje kuganiriza n'abandi bagore n'abagabo bari hafi aho ati, none se nta muntu muzi wari utwite muri aka gace ku buryo muri gukeka nyina w'umwana? Murabona yabasa nande? Naho ati, uyu mwana ntiwapfa kumenya uwo asa nawe, kandi uyu mukecuru ntari kumurekura, wagira ngo uramuzi. Umukecuru yararakaye ati, mumenya bwahe? Abagabo nahamagaye bwa mbere bamburanire,
kandi abashinzwe umutekano badufashe uyu mwana asubizwe nyina kuko ntari kure. Abandi bakomeje guhangayika bibaza uko ako kana karabaho nibakomeza kukagumisha aho ngaho ngo bari gushaka umubyeyi wako. Bifuzaga ko bagira ikindi bakora wenda bakakajyana kwa muganga. Icyakora uretse impuhwe nta gitekerezo kindi bari bafite. Umukecuru rero babwiye ati biragaragara ko wamushyize hano yarazi ibyarimo. Iyo abo ndaba yamwishe cyangwa akamujugunya ahandi hantu abantu bagira bigoranye. Siniyumvisha impamvu yamuzanye hano ku murenge. Yamusize yabipanze si ibintu yahubukiye. Josué yabasabye kwigira inyuma bagatega amatwi ibyo yaragiye kubabwira. Yarababwiye ati nimugerageze mutubwire umuntu wese wari utwite muri aka gace. Ntabwo mwamuyoberwa. Bararebanye bamwe bati ntawe tuzi, abandi bavuga abagore bose n'abakobwa bari bazi ko batwite. Mu kanya gato abavuzwe amazina bose bahamagajwe aho ku murenge, uretse ko bamwe bari bahibereye bashungereye. Bifuzaga kureba ko muri abo wenda harimo waba utagitwite bagahita bamushinja ko ari we wabyaye umwana Kamuta. Muri abo bose basanze nta n'umwe bashinja icyo cyaha. Umugore umwe muri bo yamanitse ukuboko asaba ijambo, arababwira ati uyu mwana ashobora kuba yasizwe n'umuntu wa kure. Uko biri kose nta mubyeyi w'inaha wabyara agasiga umwana. Bamuciye mu ijambo banamusakuriza cyane bati wowe uravuga ibyo utazi. Uyu mwana avutse nonaha ntabwo bishoboka ko umubyeyi yaba yaraturutse kure. Uyu mwana yabyariwe ahantu hatuje yitabwaho neza nk'uko yavukira mu bitaro. None ngo wamubyaye n'uwa kure. Iyo wenda amaze umwanya munini avutse bigaragara twari kubyemera. Bamwe batangiye kumushinja ko yabaze umubyeyi waba yabyaye agasiga uwo mwana, atangira kwisobanura avuga ko ntahuriye nabyo. Umukecuru yabonye byagoranye ati ngiye kwishakira umuntu wamusize mu bari hano. Abakobwa bose nimubashyira imbere ndaza kurebamo ndamumenya. Babashyize imbere bavuga bati n'ubundi abakobwa baba baziranye kandi amahirwe menshi ahari ni uko uwamusize ari umukobwa kuruta uko yaba ari umugore. Abashinzwe umutekano bamaze kubashyira hamwe bihuse bababarije hamwe niba nta waba urimo wabyaye agata uwo mwana, bose banga gusubiza. Umwana yatangiye kurira, umukecuru ati buri mukobwa nanyura imbere amuterure, nyina namugeraho ndamumenye. Uwa mbere yanyuzeho umwana akomeza kurira mu ijwi rito cyane. Abandi nabo byagenze uko bakomeza kugenda bamunyuraho banamuterura akomeza kurira. Habura nka barindwi umukobwa umwe yamugeze imbere aramuterura mu buryo butunguranye umwana ahita aceceka. Bose barumiwe bati bishoboka bite ko yamufata agaceceka. Abanyamakuru bamwegereye bihuse batangira gufotora bati ko umufashe agaceceka. Bose baramwegereye bamutunga mikoro. Umukecuru arebye mikoro zose na kamera zose zabafataga amashusho abwira abanyamakuru ati yusi we nyina w'umwana, nimureke muganirizeho gato ashobora kumenya nyina uwo ari we cyangwa akambwira umukobwa yaraza atwite. Bamuhaye rugari amufata ukuboko amujyana hepfo y'ibiro by'umurenge, abandi basigara haruguru ku muhanda basakuza. Bamwe batangiye kongorerana bati ko wagira ngo umwana n'uwa Fiona, ubundi se kasa n'ufite ubwoba, kuki se ari kugenda kuri asa n'uwunamye. Bagize inyuma ku bwiherero, umukecuru ati Fiona nanze kuguteza abantu ariko nahereye kare nkwitegereza ukuntu wunamye ndabibona nubwo uri kugerageza guhagarara wemye. None rero nagiye kure, vanamo urwo rupira wambaye. Uwo Fiona ari umukobwa uringaniye ukunda kwiyambarira amakanzu n'amajipo maremare. Abakobwa bose baramwubahaga, abahungu na baruko. Ni wari uhagarariye urubyiruko mu murenge, ari wo abandi bafata nk'icyitegererezo. Inama nyinshi zo kwirinda ibishuko no guharanira icyabateza imbere niwe wazibagiraga. Kuba ari wari utoranyijwe mu bandi byatumye bagira amatsiko menshi. Abanyamakuru batangiye kubaza abandi bakobwa bari basigaye bati murabona ari iyihe mpamvu bajyanye uriya mukobwa? Ese nibyo bitewe n'uko umwana ari uwe? Mwari muzi ko atwite se? Nabo bati ntabyo gutwita kwe tuzi, kandi impamvu wenda bamuhisemo ni uko ahagarariye urubyiruko hano mu murenge. Uriya mukecuru akora hano baraziranye kuko nawe haza kenshi mu mahugurwa. Wenda yababonye umukobwa wamusize hano muri bariya bamuciyeho akaba ashaka kumubwira mu ibanga. Umukecuru yasabye Fiona gukuramo umupira w'ingofero munini yari yambaye. Fiona ati ngiye nkuramo sinabikora rwose. Umukecuru turabikorera imbere ya kamera noneho. Kata tugende mbivuge urebe ko bari abashinzwe umutekano batabigutegeka ku ngufu. Yagize ubwoba aterekane kuwukuramo n'ubundi wamvumbuye umwana wanjye mve hano. N'uwanjye rwose. Umukecuru ati ntibintangaje, nari nakubonye nabonaga amashereka ari kukurya kuva kare. Ese wabikoreye iki? Mbwira byagenze bite ngo ubyare umwana umute hano? Fiona yakomeje kugira ubwoba bwinshi buri cyamusubiza. Umukecuru ati nutansubiza ndazana abanyamakuru bagufotorane n'umwana wawe. Nubimbwira ko neza ndashaka uko mbajijisha ngo reke wigendere wowe n'umwana wawe. Baragukurikirana nyuma ariko utabanje gusebera mu bantu. Mu gihe bari bakiganiriraho abanyamakuru babajije Josué uko byagenda wasize umwana aramutse agaragaye. Yarababwiye ati biterwa n'imimerere, hakurikizwa amategeko ariko hakarebwa no ku mubyeyi wabikoze. Iyo umubyeyi abyaye umwana akamuta cyangwa akamujugunya ashobora gupfira, bishobora gutuma ahabwa igihano giteganywa n'amategeko kuko ibyo bikorwa bifatwa nk'ihohoterwa cyangwa nk'ibyaha bijyanye no gutesha agaciro ubuzima bw'umwana. Itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange rivuga byinshi ku bijyanye n'ihohotera rishingiye ku kwangiza cyangwa kwica ubuzima bw'umwana. Rigaragaza ko iyo umuntu ashyize umwana mu kaga, yaba uwe cyangwa uw'abandi, akamutererana ku bushake, cyane cyane umwana uri munsi y'umwaka, bishobora gufatwa nk'icyaha cyo gutesha agaciro ubuzima nubwo yaba atamwishe.
Hari ingingo ivuga ko umuntu wese ujugunya umwana yibyariye bigatuma ahura n'akaga cyangwa urupfu ashobora gukurikiranwa mu nkiko. Iyo bigaragaye ko yamusize ahantu hashobora kumuhungabanya nko ku muhanda, mu ishyamba, ahantu hakonje cyane n'ahandi hamugiraho ingaruka, akurikirwa n'inzego. Bifatwa nk'igikorwa kigaragaza ubugome cyangwa uburangare bukabije. Nanone iyo umubyeyi yishe umwana abyaye cyangwa akamujugunya ku bushake kandi agamije ko apfa, ni icyaha cyisumbuye. Bihanishwa gufungwa imyaka myinshi bitewe n'uko byakozwe. Amahirwe ari hano ni uko uyu nguyu akiri muzima. Uko twari kumusanga yapfuye bitandukanye n'uko tumusanze ari muzima. Amategeko afite ibyo ateganya bitandukanye. Nubwo intego yo hamusize none yaba itari yuko apfa, ariko ingaruka z'urupfu zashoboraga kuva mu byo yakoze. Umunyamakuru ati none se namenyekana muramufunga? Nawe ati yego turamufunga, cyane cyane nibigaragara ko yabikoze ku bushake kandi yari afite ubushobozi bwo kumurera cyangwa kumushakira ahamushyira. Akwiriye kubera abandi isomo nabo bakazibukira iki gikorwa cy'ubugome, cy'urugomo ndetse cyo guhohotera umwana. Yakomeje ababwira ko hari igihe batamufunga ako kanya ariko ahubwo bakamushakira ubufasha mu gihe byaba bigaragaye ko yamusize bitewe no kugira ihungabana rikomeye, ryaba rishingiye ku bwoba bwo kuba ari ubwa mbere abyaye cyangwa wenda ryatewe n'uko yatwise uwo mwana binyuze mu guhohoterwa afashwe ku ngufu. Yongeyeho ati hari n'ubwo umuntu aba ari mu bukene bukabije yabyara umwana agahungabana. Bibaye ari byo akihana agasobanura uko byagenze, agasaba ubufasha mu gihe bwaba ari ubukene kandi bikaba bigaragara ko umwana atazamugirira nabi, inzego zagira ikindi zikora. Nanone turakora iperereza tumenye neza niba koko yamusize hano kuko yifuzaga ko abandi bantu bamufata bakamujyana bakajya kumwirerera. Namwe murabona aho yamusize, mwatanga igisubizo cy'uko mwabibonye. Aho niho inzego zishinzwe uburenganzira bw'abana zitangira kumufasha no kumusuzuma mu buryo bw'ubuzima bwo mu mutwe. Wasanga wenda uwamusize nawe yabitewe n'ihungabana. Ku ruhande Fiona n'umwana we yari yanyonyombye yagiye. Umukecuru batangiye kubona ari gutinda baramuhamagara ari wenyine. Fiona yari yagiye kare. Abanyamakuru bararakaye bamubaza impamvu yamuretse akagenda. Yari abiciye inkuru. Abantu nabo bateye hejuru kuko bifuzaga kagarukana nawe bakamuhata ibibazo. Ntibemeraga ko Fiona yaba yaratwaye inda, niba bimenye bikagira nubwo abyara nta muntu n'umwe ubizi, niwo batabizi ko atwite. Nanone bifuzaga kumenya impamvu yataye umwana akimubyara niba koko ari uwe. Iwabo bari bihagije ashobora kurera umwana akamukuza. Uwo mutima mubi ntibimvishaga aho yaba yawukuye. Abashinzwe umutekano babiri bafashe uwo mukecuru bati nabura niwe turafunga. Bakomeje kumuhata ibibazo nawe ati nduru yanyu se murumva rero gufasha uriya mwana kumera neza? Yarakeneye konka, nyina yarabonetse, ikindi mushaka ni iki? Umwana yaramaze kunanirwa, icyo yarakeneye ni ukuryama aho kuba induru zanyu. Iwabo murahazi, niba mumukeneye mumusangeyo. Babonye afite amahane bamwambika amapingu bamujyana iwabo wa Fiona. Ababyeyi ba Fiona nabo bavuye gusenga bageze ku murenge bashongera nk'abandi bose. Umwana wabo Fiona akimara kujyanwa hirya, umukecuru yagaruka akavuga ko ari wataye umwana, bahise batanga batahasebera. Bari abantu bibashye mu murenge. Bageze mu rugo basanga yaryamye, bagira isoni zo kumuvugisha. Ntibari bazi ko yatwaye inda, ntibigeze bamenya ko atwite kandi nta nubwo bari bazi ko yabyaye. Inkuru bari bayimenye rimwe n'abandi baturage. Josué n'abashinzwe umutekano nabo bagezeyo babaha ikaze mu nzu, basuhuza mu cyubahiro ababyeyi be bari abantu bakomeye. Abandi baturage bari babakurikiye basigaye hanze y'igipangu basakuza. Abanyamakuru nabo bari babujijwe kwinjira kuko bibyabaga babishyiraga ku mbuga nkoranyambaga ku kanya. Kuva bakigeraho umwana ari, Fiona yamugera iruhande akamuterura, umwana agaceceka, umukecuru akamujyana hirya, akagaruka avuga ko umwana ari we wamutaye. Abandi bantu batari aho babikurikiranaga ku mbuga nkoranyambaga nk'abahibereye. Niyo nkuru yari iri gucicikana ahantu hose. Umuntu wese ufite megabyte nta kindi ari gushakisha, usibye umubyeyi wabyaye umwana w'ako kanya akamuta ku murenge. Mu kandi karere ka Kure uvuye mu kiwabo wa Fiona, umusore wari wiriwe mu rugo iwabo yahonye mu mashusho umutima uva mu gitereko. Uwo murenge wo kwa Fiona yari yarawubayemo ari umuyede. Akibona ibiro by'umurenge akabona aho hantu hazi, yagize amatsiko yo kureba neza niba baraza kubona nyina w'umwana. Yibwiraga ko nibamufatira aho ngaho wenda aramumenya kuko abakobwa benshi bo muri uwo murenge yari abazi. Yaherukanaga na Fiona kera bamaze amezi menshi batavugana. Akiri mu murenge w'iwabo bari inshuti zikomeye, mu kugenda kwagenda atanamusezeyeho kuko arabizi neza ko ibyo bari batangiye byari ubusazi. Nta nimero ye yagiraga ngo wenda ari kumuhamagara ageze iwabo kandi ntiyatekerezaga kuba yamusura kuko arabizi neza ko gukomeza kuvugana nawe ari ukwitera agahinda atazakira. Akiyumvira ko Fiona ari we nyina w'umwana, yabaze amezi ashize avuyeyo ngo yumve niba bihura n'ibyo yari atekereje. Mu mutwe yahindutse nk'umusazi, yambara neza vuba vuba ajya ku muhanda atega moto. Yari agiye gukora urugendo rurerure, ashobora gutega imodoka ikamutwara ku mafaranga make, ariko yabonye nayitegereza aratinda kugerayo. Mu rugo iwabo wa Fiona yari aryamyeho n'akana ke ari kukonsa. Uretse kwihagararaho nk'umubyeyi wabyaye uwo munsi, yari ananiwe cyane afite intege nke akeneye kuruhuka. Josué n'abashinzwe umutekano babajije ababyeyi be niba Fiona yahageze. Bo batekerezaga ko umukecuru ashobora no kuba yamuhisha ahandi hantu akababeshya ko yatashye iwabo. Bababwiye ko hari karyamishije umwana, umukecuru bamukuraho amapingu.
Iwabo wa Fiona bari abakire cyane, bahoraga biruka baticara hamwe ngo baganire n'abana babo. Fiona bamufataga nk'umukobwa mukuru, batekereza ko azi kwifatira imyanzuro, ari nta mpamvu yo kumugenzura cyane nk'abana bato. Bamubonaga ku mugoroba cyangwa bakamara iminsi batamubonye. Se yari afite ibyo ashinzwe mu karere, nyina ari diregiteri w'ikigo cy'amashuri yisumbuye mu wundi murenge. Umukobwa wabo yari umwizerwa mu murenge kuko arahagarariye urubyiruko. Yari akuze byo kuba yashaka, bamufata nk'umuntu ugeze igihe cyo gutekereza ku hazaza he. Bamusabye kubyuka asiga umwana mu buriri kuko aramaze gusinzira. Bose bari bafite amatsiko yo kumenya uko yatwaye inda, akayihisha amezi 9 yose nta muntu ubizi. Se aramubajije ati byagenze bite ngo ugere igihe cyo kubyara nta muntu uzi ko utwite? Fiyo, ubundi ibi bintu nibyo? Babarira umbwire niba atari inzozi. Wa mukecuru yarabasetse ati ubu muri gutekereza uko yahishe inda kugeza abyaye umwana mukumva bitangaje? Se wa Fiona ati biratangaje mukecuru, biratangaje rwose. Abashinzwe umutekano bo bari batuje. Josué mu gihe yaragikomeje guceceka, nabo ntibari bemerewe kugira icyo bavuga. Umukecuru aramusubije ati wowe ntiwabyumva, ariko umugore wawe arabyumva neza cyane. Nyina wa Fiona yari yifashe ku munwa aramwunganira ati njye ndabizi, umukobwa abishaka mu gihe cyose atwite nanjye ndabyemera, nta wabimenye. Umukecuru yari afite amagambo menshi, amuca mu ijambo ataragira ikindi avuga. Arababwira ati ahubwo mwakabaye mwibaza ngo umukobwa uhishe inda akabyara abantu batabizi na gato, izaba yarakuyemo n'izingahe? Abari bahagaze ku muryango bari bakomeje gusakuza bifuza kwinjira mu gipangu. Abanyamakuru bo bari bakomeje akazi kabo babaza abakecuru n'abagore bakuru ibanga Fiona ashobora kuba yarakoresheje agahisha katwite ku buryo yagize igihe cyo kubyara nta n'umwe ubizi. Umukobwa umwe yaramusubije ati Fiona asanzwe afite mu nda hanini. Abakobwa bafite mu nda hanini mu buzima busanzwe bashobora gutwita inda ikigumira imbere mu nda ntigaragara inyuma. Abagabo baraho baramusetse bavuga ko ibyo ari gusobanura atabizi. Yararakaye arababwira ati abagore banyu batwara inda yaba igifite ukwezi bakayigaragaza nk'aho igiye kuvuka, mukagira ngo ni ibya buri wese. Nk'umukobwa witwaye akiri iwabo se yaba yigaragaza ngo bigende bite n'uwayimuteye wenda atamuzi? Mwagize ngo ubu Fiona yahuye n'umusore umwe? Barongeye baraseka, noneho batangira gutega amatwi. Abanyamakuru bari bashyushye, wari wamuhaye mikoro ati komeza utubwire rata. Nawe ati Fiona nabonaga ukuntu yahoraga yambaye, nuko ntabitinzeho, ariko mwese muzi ko yambaraga imipira miremire ifite ingofero, yambaraga imyenda imurekuye idafashe kunda ku buryo bigaragara ko atwite. Yiyambariraga amajipo manini, amakanzu maremare, akirinda udupantaro. Ibyo rero bihisha ko umuntu atwite. Yirinze kwambara imyenda migufi cyangwa yatuma umubiri wose ugaragara. Ibyo babwiraga byari byo kuko Fiona akimenya ko atwite yirinze kurya byinshi, agabanya ingendo n'inama yakoreshaga urubyiruko. Akenshi yavugaga ko atameze neza, akamara ibyumweru 2 abantu bazi ko arwaye. Iwabo ntibabaga biriwe mu rugo ngo barabitindaho, bagarukaga nimugoroba yaryamye. Yirinze kujya avuga nk'abagore batwite, akavuga bisanzwe, agakora imirimo nk'ibisanzwe kandi akirinda guhobera abantu. Nubwo bamwe byabagoye kubyemera, bapfuye kubyakira bemera ko abakobwa baba bazi ubwenge ko guhisha inda bishoboka. Bamwe babonye kwa Fiona batari bukingure, baritahira hasigara bake. Mu nzu ho Josué yaramubajije ati Fiyo, byagenze bite ngo utumwana? Ubundi mbere yo kutubwira ibyo waguteye inda, kuki umwana wamujyanye hariya ku murenge? Kuri uwo munsi mu gitondo iwabo bari bazindutse bajya gusenga. Saa 9 nibwo wanyuma yari avuye mu rugo. Fiona yasigaye wenyine, ariko muri ayo masaha yari yatangiye gufatwa n'ibise. Yararaga mu cyumba cya wenyine, ntawe ari gutekereza ko arabyara uwo munsi, cyane ko ntawe uzi ko atwite. Nk'abandi bose yabonye ibimenyetso by'uko agiye kubyara. Yagize ububabare bwinshi, ataka cyane, birangira abyaye umwana w'umukobwa. Kuko yari wenyine adashaka ko hagira umuntu ubimenya, yihagazeho birakunda. Nyuma yo kubyara icyakurikiye ko ari kwita ku mwana. Yarihanganye kuri bikenewe nk'umuntu ubyaye, nubwo bimwe byabanje kumubana bibi bikamusaba kwitonda cyane. Umwana yamwambitse neza, aramwonsa, amwitaho uko ashoboye. Yakomeje kubabwira uko byamugendekeye ati namwe murabizi ko ndi umwana wo mu bantu biyubashye, ikindi nanjye nahawe inshingano zikomeye zo kuba umukuru w'urubyiruko, natwaye inda ntabishaka. Umusore wayinteye sinzi aho aherereye kandi ntazi ko yanteye inda. Ni ukuri numvaga ari ukwikoza isoni nkazikoza n'umuryango wanjye. Yakomeje kwisobanura, ababwira ko akibyara afashe umwana akamujyana ku murenge, ahantu hashoboraga kunyura abantu, agira ati nifuzaga ko ntagira umuntu umubona mutwara. Nanjye intego yari yuko ndakora uko nshoboye nkamenya aho amujyanye, umwana wanjye akazakura amureba atazi ko ari njye nyina. Icyakora namaze kuhamushyira, ngeze imbere umutima urankomanga. Mu bujiji bwanjye numvaga ndamusiga abantu bakaza kuhamukura, ariko nagize imbere ntekereza ku byo nkoze nsanga ari ubucucu. Nibwiraga ko nindamuka nzize ndamera neza ntihazagira umuntu ubimenya, cyangwa ngatega imodoka ngahunga nkava inaha. Nahageze amasanga uyu mukecuru n'abandi bantu bari kwibaza nyine uwo ari we. Nanone nagize isoni, ndavuga nivuga ko ari uwanjye ndasiba kurushaho, bituma nigira nk'abandi bose bahururaga. Nibwiraga ko ndakomeza kumuhanga amaso nkareba uko biza kugenda niburamuka bamujyanye, nkamukurikira abantu bagabanuka nkavuga ko ari uwanjye ngasaba imbabazi. Nongeye gutekereza nsanga nkwiriye kumwirerera, wenda iwacu bakanyirukana, ariko abantu aho kugabanuka babaye benshi bituma nkomeza kugira isoni. Rwose nimubabarire.
Uwo muyobozi w'umurenge Josuwe yubahaga se wa Fiona kuko nawe mu karere ari umuntu ukomeye. Barebanye mu maso habura uwagira icyo avuga, abashinzwe umutekano babaha rugari bajya kwirukana abantu bari bakomeje gukomanga ku rugi rw'igipangu banze gutaha. Babasabye gutaha bose harimo n'abanyamakuru, ariko bashaka kubaza ibibazo byinshi. Bababwiye ko niba bashaka amakuru bagomba kuzindukira ku murenge mu gitondo cya kare. Mbere y'uko bose bagenda, umwe yarasigaye abaza abashinzwe umutekano ati ese birashoboka ko yababarirwa? N'uwo bati bazamubabarira nibigaragara ko ataragamije kumwica. Nanone bizaterwa n'uko nawe azaba yemeye kumusubirana no kumwitaho. Amategeko yita cyane ku nyungu z'umwana kandi akanemera ko umubyeyi ashobora guta ubwenge akimara kubyara kubera ihungabana, ibibazo byo mu mutwe cyangwa gutinya gucibwa mu muryango. Mu nzu se wa Fiona yasabye Josuwe ko amufasha muri icyo kibazo kuko byari byamurenze. Yaramubwiye turi umuntu nubaha, uretse n'ibyo turi inshuti. Nk'umuyobozi w'umurenge ngomba gufata umwanzuro ukwiriye uratuma abaturage baticamo ibice kandi n'abayobozi bo mu nzego zo hejuru ntibabigireho ikibazo. Bigiye hirya bakomeza kuganira ari babiri. Yabwiye se wa Fiona ko bakwiriye kumujyana mu bitaro bagasaba umuganga ko yemeza ko umukobwa yagize ihungabana akimara kubyara. Ibyo byari gutuma bifatwa nk'aho agiye kwitabwaho akaganirizwaho kuba yafungwa. Se wa Fiona yaramushimiye amusezeranya kuzamushimira bitari mu magambo gusa. Uwo mwanya Fiona na se Josuwe na wa mukecuru n'abashinzwe umutekano binjiye mu modoka berekeza kwa muganga. Josuwe nta kindi yari agiye gukora usibye kubwira umuganga agakora uko ashoboye kose akemeza ko Fiona yari yahungabanye, ko agiye kumara igihe aganirizwa aho kujyanwa muri gereza. Ako kanya bakigenda, wa musore wari wabonye ko Fiona ari nyina w'umwana yahise ahagera arakomanga. Nyina wa Fiona aramukingurira, yamuhaye ikaze mu nzu amubaza ikimugenza, undi nawe ati nitwa Lambert. Nabonye amashusho y'ibyabaye byose, nshaka guhura na Fiona akambwira niba uriya mwana ari uwanjye nk'uko nabiketse. Nyina wa Fiona ati muziranye mute, ubundi uturutse hehe? Lambert yabaga muri uwo murenge ari umuyede, yahabaga mu gihe bubakaga ibitaro byari bigiye kuba iby'akarere. Muri icyo gihe nibwo yabonanye na Fiona, bahuriye muri kantine ari mu masaha ya saa sita. Lambert yari yicaye ku meza ari kunywa icyayi, Fiona yinjira yarangariye muri telefoni amugira iruhande amukoma atabishaka, icyayi kimumenekaho. Cyari gishyushye cyane kiramwotsa atera hejuru avuza induru. Fiona amusaba imbabazi, Lambert amwereka ko ntacyo bimutwaye ahita ahaguruka yisubirira mu kazi. Yarahaje mu kiruhuko cya saa sita ngo abone ko asubira mu kiyede. Fiona nawe yarahageze mu kiruhuko cya saa sita ngo abone ko asubira mu mahugurwa yaberaga ku murenge. Akimara kwigendera, Fiona yasigaye ababajwe nuko atabonye ko amusaba imbabazi mu buryo bugaragara ngo wenda amuhe amafaranga yaguze icyo cyayi cyangwa ngo amugurire ikindi. Yabajije uwakoraga muri iyo kantine uwo ari we, amubwira ko ariho yiyakirira buri gihe. Yiyemeje kuhagaruka ku munsi ukurikira kugira ngo amusabe imbabazi. Yarabikoze ahagera mbere, Lambert aza ahamusanga yanga no kumusohoza asaba icyayi n'amandazi. Fiona agiye kumwicara iruhande anamubwira ko ari we wamumenyeho icyayi atabishaka. Baraganiriye yishimira ko Lambert atabyegereje umutima. Nyuma yari mu masaha nimugoroba, Lambert avuye mu kazi yahuye na Fiona amubaza aho ataha, undi nawe amusaba akaza bakajyana akareba. Fiona yifuzaga ko bibera inshuti kuko yari yamufashe nk'umwana mwiza bamenaho icyayi ntatongane. Yaramuherekeje bagera ku nzu yakodeshaga, ntiyahinjira amusezeraho arataha. Bakomeje kujya bahurira mu nzira, Lambert akamwima umwanya wo kuganira nawe. Fiona ageze amusaba nimero ya telefone ngo bajye bahamagarana. Igitangaje nuko Lambert nta telefoni yagiraga. Kugira ngo abone itike imuzana iwabo aje mu kiyede, byamusabye kugurisha telefoni ye. Kujyana telefone mu kazi ntibyari byemewe, bituma yumva ko adakwiriye kugura indi vuba. N'ubundi nta bantu benshi yavugishaga, we yari gukenera guhamagara ntiyari kubura uko amuvugisha. Yabonye umukobwa atangiye kumwitaho atyo, bahura akamuhagarika mu muhanda bakaganira umwanya munini, kandi ari na mwiza nk'aho yarotaga mu nzozi. Atira telefone umusore bakoranaga kugira ngo bajye bavugana buri munsi. Hari agatelefone uwo musore yifuzaga kugurisha bari kamutiza, amuha na simukadi ye. Ako niko batangiye kujya bavuganiraho. Bavuganaga buri mugoroba, batangira no gusurana. Lambert atangira kumwiyumvamo no kumwizera ku buryo ari kumubwira ibyo byose ntacyo yikanga. Fiona yamuteze amatwi, Lambert amubwira ubukene bw'iwabo nuko atazakura ikibanza, katize kandi katunzwe no gukora ikiyede n'akandi kazi k'ubukarani. Umukobwa yamubwiye ko ntacyo bitwaye, ko ari ugushaka ubuzima. Uko bahuraga kenshi baganira nk'inshuti zisanzwe babwirana buri kimwe, niko Lambert yarushagaho kumwiyumvamo, ariko agatinya kumubwira ko amukunda bitewe n'uko Fiona yari uwo mu muryango ukomeye. Nubwo ari kumukunda, yatekerezaga ko iwabo batamumuha. Ubwo kandi niko n'ibikorwa byo kubaka ibitaro byagendaga bigana ku musozo. Yari afite intego yo gukorera amafaranga mu kiyede, akazi karangira akajya iwabo agashaka icyo yashoramo ku buryo nawe yabaho yikorera. Ikibabaje nuko batangiye kugabanya abakozi, akabibona ko nawe bashobora kumwirukana. Kaga telefone yagasubije nyirako uwo munsi ku mugoroba kuko bamubwira ko mu gitondo atagomba kugaruka. Yatashye ababaye yiteguye kubyuka ataha agasubira iwabo. Uwo mugoroba yahuye na Fiona amubwira ibyamubayeho. Fiona ati none se uzataha ryari? Lambert ati ndataha mu gitondo. Yanze kubyemera ati wigenda gume nawe uzabona kandi kazi. Lambert ati reka najye gukoresha amafaranga nakoreye, sinabura icyo nkora iwacu.
na mama arankumbuye ngomba kujya kumureba, ngumye ntanatungwa n'ikizi, ndashiduka amafaranga nayamaze. Ibi bintu byambayeho kenshi, nkajya gukora ikiyede ku ishansiye, akazi kanagera nkahaguma nzi ko nzabona kandi ngashidukayo nakoreye nyamaze, ngasubira iwacu nta n'ipantaro nziza mfite. Kuri iyi nshuro ntibyakongera kumbaho. Fiona ati mise ngukumbura, ni ukuri mbabajwe nuko ugiye. Rambere ati ngwino tube turi kumwe, haracyari kare, nujya gutanda guherekeza. Yarabyemeye bajyana iwe, barateka barasangira. Fiona agiye gutaha, Rambere aramubwira ati Fiona, ni kenshi natekereje kukubwira ko ngukunda nkabura aho mpera. Nzi neza ko mbikubwiye wabyakira nabi, ariko ubona amaze kubivuga. Mbabarire kubwo kubikubwira, ariko ndagukunda. Fiona ati Rambere, nanjye ndagukunda, ariko uru rukundo ntabwo rushoboka. Iwacu ntibakomera ko mbana nawe, kuko bivuza wa musore uzaza yitwaye mu modoka akabakoza miliyoni. Nakubeshye, nanjye nibyo nifuza. Gusa ndarakwikundiye, ariko nzi neza ko uru rukundo ntaho rwagera. Kubana nanjye byakugora, iwacu ntibakomera umusore utari ku rwego rwabo. Humura ntibiragera kure, uzakora uko ushoboye yikuremo, nanjye nzagerageza. Rambere nawe yarabizi, kuko mu biganiro bagiranaga, iyo Fiona yavugaga ku musore atekereza kuzabana nawe, yumvaga ntaho bahuriye. Icyakora guhura kenshi kwabo byatumaga barushaho kwiyumvanamo. Uwo mwanya bamaranye, bakomeje kwibwira ko ibyo barimo ari ugusezerana nk'abantu batizeye kuzongera kubonana, bashiduka bakoze ibyo batatekerezaga. Mu gitondo Rambere yaratashye agenda atamusezeyeho. Yarivugishaga ati uyu mukobwa Rambere inshuti nziza, nubwo gukundana nawe bitashoboka. Kandi no mu gihe nta kuntu yakundana n'umusore wananiwe no kwigurira telefone. Fiona nawe yasigaye yishimye, avuga ati uyu musore yari umwana mwiza, ariko sinjya ndota kuzashakana n'umusore ukennye, ukora ikiyede, utabasha no kwigurira ipantaro igezweho. Yego nari ntagiye kumukunda, ariko amarangamutima arashira, nagenda icyumweru kirashira namwikuyemo. Rambere akigera iwabo, amafaranga ye yakoresheje neza, agura n'agatelefone. Nimero ya Fiona ntiyari yayize mu mutwe, kandi iyo yamutekerezagaho yakoraga uko ashoboye kose ngo amwikuremo, kuko yarabizi ko ari kwibabariza ubusa. Ubuzima bwarakomeje, ashaka ibyo ashoramo amafaranga ye, rimwe na rimwe yabona ikiyede nacyo akagikora. Kuri uwo munsi yaramaze kwibagirwa Fiona, yibera iwabo mu cyumba cye, nibwo yabonye amashusho ye n'umwana, akaza aje kumubaza niba uwo mwana ari we bamubyaranye. Hari hashize amezi 9 yuzuye batandukanye. Ibyo byose yabibwiye nyina wa Fiona arababara cyane, kuko ntiyari no muri kimwe cy'igihumbi cy'umukwe bifuzaga. Yahise ahamagara umugabo we, amubwira byose, arenzaho ko umusore udafite urwara rwo kwishima ariwe wateye umukobwa wabo inda. Se yanze kubyemera, asaba ko umusore amusanga ku bitaro, aho yari akiri kumwe na Josuwe hamwe n'abashinzwe umutekano. Yabageze imbere afite ubwoba, afite n'amatsiko yo kumenya niba uwo mwana ari we koko. Yarabasuhuje, Fiona akimubona azenga amarira mu maso, amuhobera aryamye ku gitanda, yemerera imbere yabo ko Rambere ari uwamuteye inda. Yakomeje amubwira ko akimenya ko yatwaye inda yabuze uko abimumenyesha, kuko Rambere ari umukene utagira na telefone. Akimenya ko atwite, yanze kuyikuramo ariko arayihisha. Igihe cyo kubyara kigeze, yatekereje gukona abantu bazamutakariza icyizere niba babona byariye iwabo, noneho bakanamenya ko uwo mwana yamubyaranye n'umusore w'umukene kandi atazi n'aho aherereye, bituma afata umwanzuro mubi wo gusiga umwana ku murenge ngo wenda azarerwe n'abandi, wakomeza yibera agakobwa, azashakane n'undi mugabo nyuma yaho, abane n'umusore w'inzozi ze kandi niwabo bishimiye. Yamaze kubibabwira bamureba mu maso, sabwira Josuwe ati uyu musore ugomba kumufunga, akazahera muri gereza, kuko yanyandagarije umwana nanjye aranyandagaza. Josuwe ati wihukira gufata ibyemezo, reka tubanze dukemura ibi, abantu bumve ko umukobwa wawe adakwiriye guhanwa, ko ari ihungabana yagize. Josuwe yabajije Rambere ati ijoro ufite aho urara? Nawe ati ntaho mfite. Josuwe yabwiye umwe mu bashinzwe umutekano ati genda umucumbikire ku murenge, turamukingurira mu gitondo twamaze gufata umwanzuro ukwiriye. Muri ayo masaha yaramaze kugera nyuma ya saa sita, nyina wa Fiona yaje mu bitaro arwaza umukobwa we, kuko kwibyaza ari wenyine ntanahita ajya kwa muganga byari byamugizeho ingaruka mbi, bituma atangira kumererwa nabi. Josuwe yatanze itegeko, abwira abaganga ko nta munyamakuru wemerewe kwinjira aho arwariye. Se wa Fiona na Josuwe bagiye gusangira nk'abantu biyubashye, baganira kuri Rambere. Se wa Fiona yari yarakaye cyane, avuga ko umukobwa atakwemera akabana n'umusore nkawe, ariko Josuwe yamugiriye inama nawe arayemera. Yamubwiye ko akwiriye kureka umukobwa akaba ari gufata umwanzuro, hanyuma akawushyigikiraho kuwurwanya. Yaramubwiye ati Fiona nawe nta yandi mahitamo afite. Abanye na Rambere byamufasha guhunga abaturage b'inaha. Numvise Rambere yanaturutse kure, naguma iwawe nawe uzaba uri gutakaza icyubahiro, ikindi twaba twizeye ko umwana agiye kubaho neza. Yabitekerejeho ati none se umukobwa wanjye nk'uriya musore ukennye kuriya? Josuwe ati nawe ntiwakwemera ko umwana wicwa n'inzara kandi utunze? Rambere aracyari muto, wareba udushinga afite ukamufasha kutuzamura, ukamutera inkunga, ntiwaba uhombye kandi abana n'umukobwa wawe. Nawe ati umukobwa wanjye niyemera kubana nawe ndabakorera ubukwe, basezerane mu mategeko, ndabakodeshereza inzu aho bashaka, nyishyura umwaka, mbahe n'igishoro ibindi bazirwarize. Josuwe yamukoze mu ntoki ati waba ugize neza, naho uriya musore ararengana, kumufunga ntibikwiriye. Muri iyi minsi arabarara ku murenge, iriya sima yaho izamwigisha ubwenge.
ku manywa nzajya mu mwanya ajye kuvugana n'umukobwa wawe. Iryo joro Lambert yaraye mu murenge no mu gitondo cyo kuwa mbere yirirwamo. Mu masaha ya nimugoroba Josué yaramukingurira aramubwira ati ni wowe wizanye, niba ushaka amahoro genda uvugane na Fiona mu bitaro, ariko umenye ko igihe cyose akiri mu bitaro nta handi uzaba hatari hano. Yagiye kureba Fiona, ahageze mama wabaha umwanya yigira hirya. Lambert yaramuhobeye areba akana karishima, yanga kumucira urubanza kubwo kuba yarashatse kukajugunya, ahubwo amushimira ko yabyaye akana keza. Fiona yaramubajije turacyankunda, ugiye gukora iki nyuma y'ibi byose? Lambert ati ndagukunda Fiona, ikibazo nuko ntaragera ku rwego iwanyu bifuza, ariko ubyemeye ukanyemerera tukabana, ngusezeranyije ko umwana wacu atazicwa n'inzara, nzakora uko nshoboye mbarinde mwembi. Fiona ati nanjye ndagukunda Lambert, mbabarira ibyo nakoze byose, sinabona aho mbera nisobanura, ariko ngusezeranyije ko uyu mwana nzamwizerekaho mu gihe cyose. Umwanya namaze namufite, ubwenge bwanjye bwose bwari bwatakaye, ariko naho nabaho nabi mufite byambera byiza. Lambert yasubiye ku murenge wongera kumurazamo. Mu gitondo cyo ku munsi wa kabiri Fiona baramusezereye, Lambert bamwemerera kujya iwabo. Yaganiriye na se wa Fiona amubwira icyo akoresha amafaranga yinjije n'imishinga yose ateganya, nawe amwemerera kumutera inkunga akayikomeza. Kubera ko Fiona yari yemeye ko babana, se yamubwiye ko nyuma y'ukwezi cyangwa birazaza bagasezerana mu mategeko, akabakodeshereza inzu aho bashaka hose, akabaha n'igishoro bagashaka icyo bakora, ibindi bakazabyimenyera. Lambert w'inzozi ze zari zigiye kuba impamo. Atavunitse yaragiye kubana n'umukobwa akunda kandi agatangirana igishoro gihagije. Yasubiye iwabo ajya gushaka ahantu hegereye umuhanda ku buryo nibiba ngombwa azakorera n'indi mishinga. Yatanye nimero ya Fiona cyane ko afite telefoni nziza, noneho batangira kujya bavugana. Josué nk'umuyobozi w'umurenge yihamagariye abanyamakuru ababwira ko Fiona atazigera afungwa kuko ibipimo byo kwa muganga byagaragaje ko ari ihungabana yagize. Yakomeje kubabwira ati ikigaragaza ko ari ihungabana yagize ni uko yabyaye ari wenyine, nta muntu wo kumufasha afite. Ibyo kuba mutaramenye ko atwite byo ni byiza, kuko ntabwo mwamuteye inda ngo mwari mukeneye kureba uko indi ikura. Nk'umuntu wari ugifite ubwenge, yabyaye umwana aramwonsa agira ihungabana, ariko nabwo ntiyamujugunye aho ashobora gupfira, yamusize aho abantu bashobora kumubona vuba. Nanone ntiyahise ahunga, ahubwo yagarutse kureba aho umwana yamusize, asanga abandi bahuriye, bituma atinya kwigaragaza. Nta mwanya munini wari ushize, iyo abantu badahurira ari gusanga umwana we akimeze neza. Twe ntidushyigikira amakosa, tureba impamvu zose zishoboka zatumye ikintu kibaho. Usibye no kuba ari ihungabana yagize, ubwo yavuze ukuri, asaba imbabazi, yemera gufashwa, yemera kumusubirana no kumurera. Bityo arakomeza kwitabwaho n'abaganga b'inzobere mu kwita ku bibazo byo mu mutwe mu gihe runaka. Twizeye ko ibintu bizagenda neza. Yasoje ababaza ati ese tumufunze muratekereza ko hari akamaro byagirira umwana? Muri iyo minsi inkuru ya Fiona yakomeje kuvugwa ahantu hose, ukwezi kurangira igishishikaje. We na Lambert bavuganaga amanywa nijoro biganirira ku kuntu bagiye kubana. Fiona yatekerezaga ku byo yakoze nawe akiyoberwa. Yabwiye Lambert ati hari igihe umuntu akora ikintu yakwitekerezaho nawe ubwo akitera ubwoba. Ni ukuri hari ubwo nanjye nitinya nkibaza aho nakuye uriya mutima nkahabura. Bidatinze nyuma y'ukwezi Lambert yahawe amafaranga akodesha inzu mu gihe cy'umwaka, ahabwa nayo kwifashisha mu mishinga ye yari gutuma ava mu bukene, akabana n'umukobwa w'abandi neza atamwicishije inzara. Hadaciye icyumweru inzu imaze gukodeshwa, yazanye n'abantu b'iwabo bari bamuherekeje, bo na Fiona basezerana mu mategeko ku munsi wihariye mu bukwe bwitabiriwe n'abantu bake bashoboka. Na inkuru y'uyu munsi irangiriye, gushimira aho tugeranye ku musozo. Naho ubutaha ntuzacikwe n'izindi nkuru.